nitwa umuhoza patience yego mukunze kunyita ubwa ariko nyuma natangiye kubona ari kugenda ajya kwa Sonia cyane kurusha kwa abari kumwe nanjye namuhamagara ani indi bize ntago mpari namubwira se fimusi dufite anniversaire abashuti banjye ngomba kujyamo kandi tugomba kujyana kwe nagiye kwa Sonia bise yaratangiye kujya kwa Sonia umwanya munini kurusha uwamo byose bya juste nubwo ubona hari ariko ndahari ni ngiye we mukuru kuri wowe yego so urimo gukora icyo ushoboye cyose kugira ngo umutware ariko please ndakwinginze ndanakwiyamye ku mugabo wanjye namubwiye byinshi ntabasha ntago nabyibuka byose ariko icyo nzi cyo nuko namuhaye gasopo ifatika ngo umuntu yaza ngo asenye akantu azi ako kanya ahitarimbura ibintu byose umuntu yubatse imyaka myinshi Sonia rero nubwo nari mbizi ko yaguye muri koma nabyo ndabimenye ariko wabona no yari yaratangiye kumukunda ariko buriya yamuhaga amafaranga kuko amukunda nyine twaratukanye turatukana njyewe nyine nkajya nkomeza amubwira uburyo kimuruta akambwira nayo ko anduta kubera ko yari azi ko andusha amafaranga ariko nanjye nari nzi ko hari icyo nanjye mfite mu rushafu kose hanyuma uko byarangiye rero tumaze gutukana twese Okay, that's what's up, ladies and gentlemen. Nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza muherereye hariho hose. Nizera ko mukomeje kugubwa neza ndetse no kugira umugisha mu byo muri gukora n'ibyo muri gutegura muri rusange. Nkomeza gusuhuza wo ukomeje gukurikira ibiganiro bya RTV ndetse nawe ukomeje kudufasha kuduha comment n'inyunganizi ku biganiro tuba twabagejejeho ndetse n'ibitekerezo ndetse no kuduha ingingo z'ibyo twaganiraho byabasha gufasha abanyarwanda muri rusange nk'ibisanzwe isi yo boyeri tupac channel ni ya ndi ni OTV nkuko mibona rero kuri screen zanyu turi kumwe n'umuntu ntago mwamumenye ntago mwamenye wari ariko akaniko kanya kugira ngo tubashe kumumenya atwibwire ni muntu ki munamenye n'impamvu ari we dufite kuri uyu munsi tugwaye kaze kuri kamera za OTV mwatangiye mbwira kuri OTV nitwa umuhoza patience yego bakunze kwita uruga umuhoza patience bakunze kwita uruga kubera iki uvuga ngo bakunze kwita uruga harimo abashuti banjye bakunze kwita uruga kubera ko harimo umuhanzi kazi w'umurundi ndamukunda cyane ndamukunda cyane ko ni role model wanjye ni mpamvu bahise bakwitirira uruga ya nkunda kumufollowinga ndetse ibikorwa bye byose ndabiye ndabikurikirana yego kuko twangira rero bahitamo kumonetizera yego hanyuma bakunze ba RTV mwamaze kubyumva turi kumwe n'umuntu bita patience cyangwa se Olga nkuko bakunze kubimwita natwe ubwo n'iryo tugiye gukoresha twakoresha patience cyangwa Olga nta kibazo biri gutware yose nayo urayemera hanyuma rero bakunze ba RTV mwamaze kubyumva turi kumwe na patience cyangwa se Olga niwe tufite kuri uyu munsi kuri kamera za RTV mushobora kwibaza ngo kubera iki pasi cyangwa se urugari we dufite kuri kamera za RTV ngira ngo abakurikiranye ibiganiro byacu byatambutse hari ikiganiro twagiranye na Murundi mukimara kumva izina uruga byanze bikunze twigeze kumva iryo zina rivugwa na Murundi hanyuma rero nk'abatari babizi twavuze ko turi gushaka kumenya ukuri kwimbitse kuri kuvugwa hagati ya Sonia ndetse na Justa uyu munsi rero uyu nawe dufite numwe mu bantu bari bubashe kuduha inshikizo nkuko dushaka kwibagezaho ngo tumenye ni kiye kibazo cyahabaye hanyuma uruga cyangwa se pasi ejo naraguhamagaye nubwo byagoranye kugira ngo ubanze kumva ko waza twaba twagirana ikiganiro naraguhamagaye nimero zawe nazihawe n'umuntu w'ishuti yawe bati tuganire kubera ko hari ikintu dushaka kumenya ndetse n'abanyarwanda bose bifuza kubasha kumenya mbere yuko dutangira rero njya mbanze nkubaze niba atari ibanga udufashe tuganire waba ufite boyfriend yego ntima mvuga n'uye mushaka kumwenjerera cyane ubwo n'ubuzima bwanjye bwite yego n'ubuzima bwawe bwite ariko uragerageza twihanganire byanze bikunze hari icyo tuba dushaka kugira ngo tumenye kugira ngo tubashe kumenyana neza tuganire neza buri umwe azundi niki cyaguteye kumva ko wamenya cyane no kugira ngo mbashe kumenya neza uburyo ndi bukuganirizemo na nakubwire nda ni ikintu cyatumye tuguhamagara kugira ngo uze muri ikiganiro hamwe na RTV aho ngaho ubuze neza cyane kubera ko ari ubuzima bwanjye bwite ushaka kwinjiramo ushaka kubanza kumenya impamvu nyine bibaye byiza namanza kumenya kuko tubonye nimero zanjye gute ushaka kumenya undi we
Yego. Ya, banza usobanurire. Kanye ndi hano ndagusubiza. Yego, uko ibyo birumvikana. Nkuko naguhamagaye naguhamagaye ni mirange ntago ari uyizi ndakwibwira kandi naguhamagaye mu izina ndakubwira ati Olga. Ande amazina yo ntago nari nyaze ko nari nzoruga. Byanze bikunza urumva ko hari impamvu yari yatumye menya Olga. Hari umushuti rero twaganiriye bitewe n'ikibazo turi gushaka kugira ngo tumenye imvo n'imvano yacyo biba ngombwa ko duhuye nawe ariwe waduha umurongo wanye kugira ngo tubashe kumenya icyo kibazo ndi bukubwire mbere y'uko tubanza kumenyana ndagira ngo abakurikiye wose bibanze bamenye se uyu muntu turi kumwe koko niwe cyangwa ntagariwe batubwiye kugira ngo tutakubwira ibyo dushaka kandi atariwe bireba niyo mpamvu nandi kukubaza tuntu tubaze kugira ngo tubashe kumenya niba ari wowe koko niwa nyawe. Of course ndi wanyawe. Urwanyawe. Yes. Ufite sheri. Universe tangiye kumbaza kandi uri nabusabye ngo bandutsonere kugira ngo winjire mu buzima bwanjye bwite. Gira impamvu ndi hano. Utabonye nimero yanjye. Nakubwiye. Nabwiye nimero. Washatse kunshisha kutangazamakuru gutya kugira ngo. Nimero nakubwiye ko nayibonye nayihawe n'umushuti w'umushuti wa sheri wawe. Nayo hawe n'umushuti w'umushuti wawe. Okay, ngaho none katugere gutya tubitware gutya kugira ngo byorohe cyane. Umuntu bita Justa uramuzi? Justa. Yeah. Uramuzi. Uramuzi? Yes. Justa, uri musaza wawe? Se ni ngombwa ko mbivugana? Wari utubwiye ko umuzi. Uragerageza wongera akajwi kugira ngo abantu babyumve neza. Justa ndamuzi. Arenze no kuba musaza wanjye. Arenze kuba musaza wawe. Ntabwo ari musaza wawe, arenze kuba musaza wawe. Cyane, arenze afite igisobanuro byinshi kuri njye. Afite ibisobanuro byinshi kuri we. Bakunzi ba RTV mwamaze kubyumva neza, turakomeza tugera tuganira. Uwo turi kumwe atubwiye ko aziranye na Justa kandi arenze kuba musaza wawe. Hari benshi batubwiye ko ngo ni musaza wawe wo kwa sobukwe, nibyo? Musaza wanjye? Wo kwa sobukwe. Nibyo cyangwa barate? Ibyo ntacyo mbize. Ntacyo bize. Ni ubwa mbere mbyumvise. Ni musaza wawe he? Oya, ntabwo navuze ngo ni musaza wawe. Navuze ngo arenze afite igisobanuro kirenze kuba yaba ari musaza wawe. Kirenze kuba ari musaza wawe. Yes. Kandi ko ubundi umuntu urenze kuba yaba umuvukanyi wawe bifite n'amahirwe menshi cyane ko mushobora kuba mwabana igihe kirekire cy'ubuzima bwanyu. Byashoboka kuri Justa? Hari igihe bishobora kuba ngombwa ariko biracyari mu nzira. Yego. Biracyari mu nzira. Yego. Okay, bakunzi ba RTV mwamaze kubyumva neza. Pasi cyangwa se Olga aziranye na Justa kandi ko arenze kuba musaza we kandi ko bikiri mu nzira ko bashobora kuba babana igihe kirekire. Ngira ngo abumva bamaze kumva neza icyo bari gushaka. Hanyuma rero Pasi utubwiye ko Justa ari umuntu urenze kuba musaza wawe, urenze muri bimwe byose. Hanyuma dufite ikibazo cy'amatsiko rero bashaka kubaza. Umuntu bita Sonia waba umuzi? Yego. Umuzi. Sonia mfana iki? Sonia nta bintu byinshi muziho. Yego. Icyo namuziho ni uko yashatse kunyinjirira mu buzima busanzwe ubijyanye na relationship yanjye. Isanzwe yashatse kwinjira, gushatse kuvuga iki? Mu magambo makeya yashatse kuntwara umugabo. Yashatse kugutwara umugabo? Yes. Sonia yashatse kugutwara umugabo wawe. Umugabo wawe ari wende? Justa. Justa. Birangiye none utubwiye neza. Hanyuma rero Justa mumarangiye kingana iki Pasi? Oh, Justa tumarangiye kinini. Imyaka nk'ibiri cyangwa itatu. Maranye imyaka nk'ibiri cyangwa itatu. Hanyuma rero Sonia yatangiye gushaka kwinjirira muri relationship yawe gihe ki ugereranyije niba wibuka? Hashize nka 1 year. Hashize nk'umwaka I think. Hanyuma rero tukibaza tuti Pasi yabwiwe n'iki, yamenye gute ko Sonia ari gushaka kumwinjirira muri relationship? Yari gahunda yanjye na Justa twabiganiriyeho. Yego. Kuko
juste tumarangiye kinini ndamwizera na baranyizera. Yego. Turenze kuri ibyo turakundana. Aho ngaho wambaza ngo wabibwiwe n'iki ko gukunda cyangwa abo mukunda. Yego. Ariko hari ibintu umuntu akora atari ngombwa ngo abavuge ibikorwa byo bikivugira. Yego. Rero ntago ari umuntu ukira mu bantu bamemukira. Twaricaye turaganira ko icyo gihe twari dufite ikirori kandi nta mafaranga dufite. Ego yazanye ide. Arambwira ati mfite umukobwa wo mu diaspora witwa Sonia. Yego. Kandi afite cash cyane, afite amafaranga menshi. Yego. Ese twabikora nkaho kugira ngo tubone ayo mafaranga wareka nkaba inshuti na Sonia mubeshya urukundo. Ariko ubizi ko mpari kandi amafaranga nzabinye kora kwa Sonia akazi wawe. Yego. Ntabwo nahise mbyakira. Ko nawe urabizi abantu b'aba diaspora bafite amafaranga nibo badutwaye abasheri. Yeah. Barabatwaye barabamaze. So ati aba diaspora nibo babagira gute? Aba diaspora nta baratwinjirira cyane. Abantu bakoresheje amafaranga n'ibyo zina by'u diaspora. Rero mwana wakobwa wo mu Rwanda, abakobwa mu Rwanda mwafashe ingamba. Nta mpamvu yo kutwinjirira uko umuntu yiboneye. Ko natwe n'inkwari nubwo tutaba hanze mu bihugu byo hanze. Ariko natwe dufite ubuzima bwacu bwite kandi tugomba kugenderaho. Rero Sonia icyo gihe namenye ko yatangiye kugirana umubano wihariye na Juste. Juste ahitamo guhita arabimbwira. Nabuze amahitamo. Nari nkeneye amafaranga ariko nkeneye n'umugabo wanjye. Yego. Gusa byarangiye mfashe umwanzuro wo kwemerera Juste agende ajye kugira ngo azane amafaranga ya Sonia tuyabye. Yego. Ni umugambi mwarabiganira arabwiye ati mfite umukobwa uri kunyirukaho mu diaspora reka dukomeze mubeshye ko mukunda anaduhe no ku note. Yego. Murabyumvikanaho? Biragoye ko wabyumva. Ariko ubwo niyo si turi mu isi y'amafaranga. Relationship yose ikenera amafaranga. Yego. Kandi nta ko ari tuyakeneye kandi ko tubonye aho tugomba kuyakura tutagiye no gusabiriza cyangwa kwiba. Mukabona mu nzira nziza. Rero nuko naretse Juste ajya kuba ari inshuti na Sonia. Ariko nabikoze kuko mwizera of course ntabwo wapfa guhereza uwo muntu gutyo ngo nagende kundi mukobwa wo mu diaspora kandi utamwizera. Yego. Nuko ndi Sonia. Okay, hanyuma rero bakunzi ba RTV ngira ngo muri kugenda mwumva ukuri aho guherereye. Pasi atubwije ukuri kose tugerageje yenda abari kumureba mu maso nta mbere kirimo mu byatubwiye. Arabitubwiye neza kandi ko babigize. Hanyuma tukibaza tuti hari bimwe twari turimo twibaza. Benshi bagiye bavuga bakeka se haba hari agatendo mwakoreye Sonia we na Justa haba hari iki. Hanyuma rero Pasi ibyo ngibyo murabiganiriye mubikoze gutyo. Hanyuma ejo umuntu twumvise amakuru ko Sonia atakitaba telefone atakigira gute atakiri gukora buri kimwe cyose cyahagaze. Byaba byaragenze gute kugira ngo bigende gutyo ko abantu benshi bari gukeka ko byose byaturutse kuri Justa ndetse nawe? Abantu bakeka ibyawe. Yego. Ariko ukuri kurahaje. Aha ukuri rero niko dushaka natwe bura n'impamvu cyane twaguhamagaye. Ibyo byose byatangiye mbona Juste atangiye guhinduka. Twatangiye ari gahunda dufite ndabimwemerera. Yego. Ariko nyuma natangiye kubona ari kugenda ajya kwa Sonia cyane kurusha uko aba ari kumwe nanjye. Namuhamagara anindi bize ntago mpari. Namubwira se umunsi dufite anniversaire abashuti banjye ngomba kujyamo kandi tugomba kujyana. Kubera nagiye kwa Sonia. Mbese yaratangiye kujya aha Sonia umwanya munini kurusha uwampa. Bimwe mwatangiye ari imikino waratangiye gushida kubona atangiye guhengamira kwa Sonia cyane ubona atangiye kukwima umwanya. Cyane yaratangiye kujya agenda ahinduka na mbese ibintu twatangiye nzi ko ari tujye kujya amafaranga bitangira ahubwo ntangiye kubona ko ngiye kurira ngiye kubabara kandi mukore Juste ntago numvaga ko ntago numva namuhomba mu buzima. Yego. Ariko
amafaranga nyine amwe azarikora yagiye gushaka amafaranga birangira atangiye no gufatwa ntago nzi cyo Sonia yamukoreye yego nuko nyine hanyuma atangiye kujyayo byagenze gute kuko icyo tutaramenya neza tukiri gutohoza no kumenya impamvu yatumye Sonia yamera nkuguye muri koma isi aba geste wamukoreye cyangwa se ni just wayimukoreye ntabwo nareka just amubura burundu na nagombaga kugira icyo nkora nanjye yego byabaye ngombwa ko mfata telefone nabikoze ariko just atabizi ntabwo nagombaga kumubwira ko hari ibintu biri kuba kandi biri kumbabaza nabikoze mu buryo bwanjye mfata telefone mpamagara Sonia ndabanza ndamwibwira yego ko ana I think nimba ntabwo mbizi mva yaranzi ko mpari ndamubwira ati icyo namubwiye nashaka kumuhamagara cyambere ni gasopo kwanze umugabo wanjye umugabo wawe ubundi naramubwiye ati abandi neza bazi ko ntagera amahane ariko ku mwana ntabwo njya nkina ku mwana bibaye nka bya bindi bya nibi ntabwo wakumva uburyo nkunda juste ku buryo nta muhomba yego natanga buri kimwe cyose kugira ngo mugumane so nahamagaye Sonia ndamubwira Sonia yandi runaka ndi girlfriend cyangwa se juste mbese byose bya juste nubwo ubona hari ariko ndahari ni njyewe mukuru kuri wowe yego so urimo gukora icyo ushoboye cyose kugira ngo umutware ariko please ndakwinginze ndanakwiyemye ku mugabo wanjye namubwiye byinshi ntabashe ntabwo nabyibuka byose ariko icyo nzi cyo ni uko namuhaye gasopo ifatika ndamwiyama ntabwo byari byoroshye ku mugabo wanjye ntabwo nshobora gutuma hari umuntu umenyera kandi nini cyubahiro cyanjye by the way ntago imyaka ibishe izindi myinshi umuntu arinda uwo ari we arinda relationship yiwe ubwo umuntu yaza ngo asenye akantu azi ako kanya itarimbura ibintu byose umuntu yubatse imyaka myinshi Sonia rero nubwo nari mbizi ko yaguye muri koma nabyo ndabimenye ariko wabona nawe yari atangiye kumukunda ariko buriya yamuhaga amafaranga kuko amukunda hanyuma rero ubwo ndi kwiyumvisha ukuntu mwavuganaga na Sonia mubwira ibiki n'ibiki nese we waramubwiraga ati waramubwiraga ngo nguhaye gasopo ku mugabo wawe Sonia bakagusubiza ngo iki yansubije ibintu byinshi ntabasha kwibuka ariko nawe urabizi intambara y'abakobwa noneho ku musore nawe yaravuze cyane yarantutse nanjye nyine turasubirikanya twari tumeze nk'aho tugiye kurwanira kuri telefone biza kurangira bigenze gute rero nyine twaratukanye turatukana njyewe nyine nkajya nkomeza mubwira uburyo kimuruta akambwira nawe ko anduta kubera ko yari azi ko andusha amafaranga ariko nanjye nari nzi ko hari icyo nanjye mfite mu rushafu kose hanyuma uko byarangiye rero tumaze gutukana twese njyewe nashakaga kuruhuka numvishe umutima wanjye uruhutse ndakupa upfa ko wari wamaze kumubwira icyo message nashakaga gutanga yari yatambutse okay hanyuma rero pasi umaze kuvugana na Sonia murashitinganye gutyo muratukanye gutyo hanyuma justa we byanze bikunze hari umwe muri mwe wabimubwiye cyangwa ushobora kuba nawe urimubwiye ubu murabona muri no misi justa we murebye ubona ari kwitwara gute nyuma y'iyo situation yabaye urabizi amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe niko bavuga cyane tumaze kumenyera iyo mvugo tumaze kumenyera cyane nk'abanyarwanda rero justa ahari nta kintu kimwe ashaka kubivugaho gusa iyo ndebye mbona afite ikimwaro cy'ibyo byose biri gutambuka kandi yarishe ibyo twavuganye yego twarabisezeranyije arenga ku masezerano twagiranye rero ni iyo ngerageje kumuhamagara agafata telefone gusa mu minsi ishize twa turi kumwe ahantu muri anniversaire icyo gihe nibwo duherukana nibwo nashatse kumubazaho ntihagira ikintu abivugaho kinini ariko muri wazi ukuri rero icyo muziho impamvu ntabikomeje ntabwo ajya akunda gufata umwanzuro ako kanya aracyari gutekereza ndabizi neza ko akiri kubitekerezaho kuko iyo agize situasiyo runaka afata umwanya akabanza agatekereza akabona gufata umwanzuro adahubutse rero ndacyategereje isura ye yindi igihe azaza akambwira gute biri kugenda gute yaje guhinduka gute yaje ariko ubwo nawe waje kumutonganya umubaza impamvu yatangiye guhindura ibyo mwari mwaravuye
ntago namutonganyije ariko yagumbwiye nanye nkira mu gaciro naye mubwiyeho ndamubaza akajya cha ku ruhande ariko ndacyamutegereje ndabizi ko aracyarwanara nago njye nihewe ko igihe twigiye gishize n'ikindi kurusha uko nagira ubwoba bw'umuntu uja ku kanya yego hanyuma rero pasi orga turagushimiye cyane impamvu twa gutumye nyine kwara kugira ngo tubashe kumenya ukuri gukuri aho ngaho tumenye se niye impamvu ituma Sonia ari muri situation imeze kuri ariko tumaze kwimenya ko impamvu byanze bikunze na magambo mwavuganye hanyuma binakubitira ko kuntu yarazi ko akunda na Justa wenyine kandi Justa ziko na undi musheri wundi afite hanyuma pasi turagushimiye cyane byimaze kwa wemeye kugana na RTV nubwo bisa nkaho byagoranye mu kuntu ariko turagushimiye ko waje kugiraho kirekura ukatuganiriza ndashimiye cyane nanjye nubwo byabaye ngombwa ko mbabera open gusa njye nari narahisemo kubigira ibanga wenda ubutaha noneho tuzahure mutari kumbaza ibyanyu n'ubuzima bwanjye ko byabaye ngombwa nyine umunsi yego ko mbivuga yego ariko nabirenze bizarangira ariko tunizera ko n'ubutaha nitwongera gukenera uzaza ukatuganiriza yenda ikindi twaba dukeneye kukubaza ya kose ndahari irangije abakora no kubashimira kuba mwakoshe umwanya mukantumira okay bakunze ba RTV rero turabashimiye mwese mwakurikije kino kiganiro ngira ngo turi kugenda turushaho kumenya ishikizo cyangwa se impamvu ya nyayo ya mukuru yatumye Sonia yabasha kuba muri situation nk'iyi arimo ngira ngo mwakurikije kiganiro mwabashije gusobanukirwa neza tunizera ko namwe muzakomeza kugenda musengera bagiye batanga ibitekerezo mugaragaza ko bitameze neza hagati ya Justa na Sonia ngira ngo ntago bavuga ko ntandura igivugira ubusa bisa nkaho byagaragaye gutyo ariko tubashimira ko mukomeje kudukurikirana namwe mwese mwakoze subscribe turabashimiye kiganiro nakagaruka bye ciao ciao